Yesereka nongera guha ikaze kuri Kigali Radio News nkwibutse ko uru ni rwo rubuga rwa mbere rukugezaho amakuru y'imyidagaduro abagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Rero muri uyu mwanya ni wa mwanya tugaruka ku makuru cyangwa ku bintu by'ingenzi wamenya ku cyamamare wakunze cyangwa ukunda. Rero kuri uyu mwanya tugiye kugaruka ku cyamamare akaba umubyeyi, akaba umukinnyi wa filimi ukomeye hano mu Rwanda, akaba azwi nka Mama Nick. Ni izina rimaze kumenywa n'abatari bake. Ubusanzwe yitwa Mukakamanzi Beata, azwi muri filimi by'umwihariko nka Mama Nick. Yatangaje ko yakunze umwuga nyuma y'igihe amaze awurimo. Rero nkubuge kure kubwire byinshi wamenya kuri uyu mubyeyi azwi nka Mama Nick. Ubusanzwe ni umubyeyi ufite abana batandatu, akaba afite n'abuzukuru bane. Yavukiye mu karere ka Gatsibo. Mu kwinjira mu mwuga wo gukina filimi byamuramutunguye, dore ko yahuye n'abantu bari batengushwe n'uwo bagombaga kwifashisha mu gukina filimi, baramwifashisha birangira abaye umukinnyi gutyo. Yabivuze muri aya magambo ati: gutangira gukina filimi navuga ko zantunguye kuko nahuye n'abantu batengushwe n'uwo bagombaga gukinisha muri iyo filimi, rero bansaba ko nakinamo. Ubwo nibwo natangiye. Icyamweretse rero ko yabishoboye avuga ko ari uko abantu bamwitabaje icyo gihe bakomeje kumukenera no mu zindi filimi bakamusaba ko yagenda akinamo. Rero filimi ya mbere yakinyemo yitwa Icumu Ryica, akaba avuga ko cyangwa afutanga ubutumwa muri iyi filimi bugaragaza umuntu uwandura indwara zidakira ariko bakamuha igisubizo mu buryo butamuhungabanya. Nibwo butumwa mw'iyo filimi bwatangaga. Ku ruhande rwe avuga ko hari abajyaga bamwifashisha muri filimi zigiye zitandukanye zivuga ku mateka y'igihugu, ariko icyo gihe ntabwo yakinaga. Gusa avuga ko akiri inkumi yakundaga umuziki ndetse no kureba umupira ndetse n'ibitaramo by'impara yakundaga kubireba, ku buryo yemeraga guheka umwana ndetse n'undi akamutwara mu maboko ariko akajya kureba impara ziri gucuranga. Rero filime amaze gukinamo avuga ko ari nyinshi zirimo iyitwa Rwasibo, Siryo Herezo, Umwanzi w'urukundo, Umwanzuro, Giramata, kandi anakina muri izo filimi zigiye zitandukanye yagiye agaragaza ubuhanga butandukanye. Gusa iyo ari gukinamo izwi cyane ni City Maid muri filimi yitwa Umwanzuro n'iyitwa City Maid. Avuga ko afitanye amasezerano y'imikoranire nabo mu gihe kirekire bitewe n'uko iyi filimi ari uruhekane izamara igihe kinini. Gukina filimi rero avuga ko yabigize umwuga kandi bimutunze, dore ko abonamo n'amafaranga abasha kumufasha mu buzima, dore ko ari byo asigaye yarihebeye akora nk'umwuga. Kandi avuga ko kuba yarabaye umukinnyi wa filimi byamwumba kizina, dore ko bimufasha no kubona akazi ko kugenda yamamaza abikuye kuba yarinjiye mu mwuga wo gukina filimi. Akaba ari ibintu ahamya ko bizamutunga kandi bizamugira akamaro, akaba agira urubyiruko ko bagakwiye gufata cyangwa se bagakwiye kushyigikira impano zabo, ntibitinye buri wese icyo yumva yagakoze akagikora, bityo bikabasha kumuviramo kuba bizamubera umwuga, dore ko ahamya ko filimi hari aho imaze kumugeza akurikije uko yatangiye kubikina. Kuri ubu bimaze kumugeza ku rwego rushimishije, kandi agira inama urubyiruko ko badatagakwiye kujya mu gukina filimi bateganya cyangwa se bumva ko ari cyo kintu bakora gusa, dore ko nawe abifatanya n'ibindi bintu bitandukanye by'ubushabitsi agiye dakora. Kandi akomeza avuga ko mu minsi amaze kumara muri filimi yigiye isomo rikomeye, kandi akaba yarungutsemo n'inshuti zigiye zitandukanye. Kandi rero ndakwibutsa ko ukuri ubu bakina muri filimi ikunzwe cyane ya City Maid, ikaba icaka kuri televiziyo y'u Rwanda, ikaba ikunzwe n'abatari bake, dore ko na message atanga ikundwa na benshi cyane. Rero ni ibyo by'ingenzi nakubwira kuri uyu mubyeyi uzwi nka Mama Nick, akaba yaramenyekanye muri filimi ya City Maid itambuka kuri televiziyo y'u Rwanda, ikaba ikunzwe n'abatari bake. Ndagushimira cyane rero niba ari ubwa mbere. Inkunga nagusaba reba munsi ya video kandi subscribe maze dukomeze kugenda tubana no mu yandi makuru abagiye atandukanye bari kuvugwa mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Murakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.